ni kurukundo kundo mwenge TV ko byose abari kuri telefone n'abari n'ubwo wabahe haleluya haleluya cigitondo hari imbaraga dataje gutigiza hari ibintu bikiye guhinda umushitsi hari ibintu datamenaguye komera Yesu amashi takos tota rafa kozerebe shane boreketa shalagona hasi umusare hano shakwe tori baraga ziragukongoye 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 urahiye hone santolalas pone tako hone po hatas shanona shanona patatas so palelas rekura rekuri joshwi rakos prelas shantoki ukibuka waruri mukanya waruri hehe waruri gusenga yinikunda ubwenge TV njewe ndi Emmanuel nari mboshwa arambohora na indwara arankiza Alexia Musabe yari yicaye aterana nk'abandi ari kumvija muri Imana nk'abandi imbaraga z'Imana ziramufata ziza gukuraho uburetwa abadayimoni bamutwazaga ariko biturutse ku mpamvu z'uko yaguye yarasengagaragwa bavandimwe mwashikiriye agakiza nimugakomeze mwe kugakerensa mutazakubitwa inkoni z'agahato z'abadayimoni kandi muzize iki muzize gukerensa iby'Imana mwabanaga n'Imana Moyize yigishaga ngo amateraniro yo mu mutima ashobora kuzagukizaho pasiteri atari akagukiza imbaraga ziherereye nizigaragara nizikurwanyiriza mu ibanga uyu Alexia yari yarabatijwe ariko aza kubivamo ngo akiri mu cyaro nta kibazo yari afite ngo yaguye ageze i Kigali bavandimwe Imana yagire neza mugatura mu murwa mukuru wa Kigali ni Imana yabazamuye mu ntera mwe kuhagwira mwe kuva mu gakiza mwe kuva mu buntu bw'Imana mukurikire mwumve ukuntu Alexia yakize abademoni bakamuvamo haleluya ago natekerezaga ko biri bworohe ariko Imana ishimwe some yakozwe n'intumwa ibice 16 murongo n'ubundi wa 16 bukeye tujyaho basengera ura n'umuja uragura utewe na dayimoni yungukiraga bashebuja cyane ningemu uwo akurikira Paulo natwe arasakuza ati aba bantu n'abagaragu b'Imana isumba byose kandi barababwira inzira y'agakiza iminsi myinshi agumya agenza atyo ariko Paulo abonye ko amurembeje arahindukira abwira dayimoni ati ndagutegetse mu izina rya Yesu Kristo muvemo amuvamo muri ako kanya bashebuja babonye yuko nandamo bakimutezeho bafata Paulo na Sila barabakurubana babajyana no mwiguriro kubatware babashyira abacamanza bati aba Bayuda bagarika imitima cyane yawe mu mudugudu wacu kandi bigisha imigenzo tuzira kwemera cyangwa kuyikora ko turi Abaroma abari bateraniye bagurikira icyarimwe abacamanza babatanyaguriza imyenda bategeka ko babakubita inkoni bamaze kubakubita inkoni nyinshi bashyira mu nzu y'imbohe bategeka umurinzi kubarinda cyane nawe ategetswa atyo abajugunya mu nzu yo hagati akomeza amaguru yabo mu mbago ariko mu gicuku Paulo na Sila barasenga baririmbira Imana izindi mbohe ziramumva
uwo mwanya habaho igishitsi cyinshi fatiro z'inzu ziranyeganyega inzugi zose zerako zirakinguka iminyururu ya bose iradohoka uwo murinzi arakanguka abonye inzugi abonye inzugi z'inzu y'imbohe zikingutse agira ngo imbohe zacitse akura inkota ye nuko agiye kwiyahura Pawulo avuga ijwi rirenga ati wikwigirira nabi twese turi hano amen Yesu ashimwe ijambo rivuga ngo gutunga amateraniro yo mu mutima materaniro ya hehe amateraniro yo mu mutima uyu mugabo Pawulo yahamagawe umuhamagaro ahamagarwa mu buryo bw'umwihariko ariko ndashima Imana yamuhamagaye ko ari nayo yaguhamagaye nawe ndashima Imana ko yamuhamagaye ari nayo yampamagaye nanjye Yesu ashimwe Pawulo uyu tuvuze yari afite doktora eshatu akagira ubwenegihugu butatu yari umuroma akaba umugiriki akaba n'umuyuda ubwenegihugu bwose yari abufite mbibutse ko gukizwa kwe yakijijwe igihe yari yakurikiranye cyangwa yarahagurukiye gukurikirana abakijijwe bahamya Yesu bari barahunze igihugu kubera gutotezwa bajya aho bita Damasco i Damasco Damascus ni umurwa mukuru wa Siriya hanyuma rero Pawulo ngo afata inzira yo kubakurikira kugira ngo abagire nabi ariko ngo ageze mu nzira abakurikiye atungurwa n'umucyo aho harimo ijambo rikomeye ibintu byagukurikiranaga Kristo nabitungurire mu nzira ibintu byagushakishaga data nabitungure haleluya agira ate abitungure kandi abitungurire nzira bitarakugeraho haleluya abitungure bitarasohoza imigambi yabyo abitungure bitari byagera ku ntego Bwana Yesu asifiwe haleluya Pawulo atungurwa n'umucyo afatwa n'imbaraga zikomeye za Yesu turashimira Yesu afite imbaraga zikomeye arazifite Pawulo rero yari afite akazi gakomeye ko kwigisha abanyamahanga ngo bamenye Yesu kandi aba banyamahanga bari bafite imiziro myinshi bari bafite ibintu byinshi nibuke ko hari aho yagiye kwigisha agezeyo tuva ari muri Atenayi abantu bashushaga inkuru cyane ariko agezeyo abona ntabwo bazamwumva ngo abanza kwigira inama ngo abaza amakuru yaho ngo bamubwira ko bakunda inkuru bakunda amagambo kandi ngo abajije yumva hari umugabo bemera w'umufilozofe witwa Turano ngo arangije ngo ajya gucumbika kwa Turano yemera gukodeshayo ageze kwa Turano ngo arahacumbika abatuma arababwira tejo nanjye bafite ikiganiro bati ni ikihe ati ni filozofi bose ngo baraterana abona tudi mwigisha uzatwigisha kuri filozofi ngo barasa ngo bahinguke atangira ameze nk'uwentroduza cyangwa nk'utangira avuga kuri filozofi ariko ahita ahinduriramo abigisha ijambo ry'Imana aribwo yababwiraga ngo ubwo nagenda ariko yarabanje arababwira ngo kwirata kwanyu si kwiza ageze igihe arababwira ngo ubwo nagendaga muri iki gihugu cyane nahasanze Imana nyinshi nahasanze ibicaniro byinshi maze ngiye kubona
mbona ni cyanditseho ngo ikimana itamenywa arababwira ngo nuko rero iyo musenga mutayizi niyo naje kubabwira haleluya tagatatu hari umuja uwo musha ngo yajyaga yungukira yungukiraga ba shebuja yajyaga yungukira ba shebuja turimo turajyana bose ngo bamubonagamo inyungu abo ba shebuja kandi reka mbabwire ubu abaja bungukira ba shebuja tuba turwana nabo hano hanze ntabwo bagira ingano Paulo naje mbavugeho uwo musha umwumvishe Yesu ashimwe ariko naragera kuri uyu musha nakubwiye ngo yatumwe ku banyamahanga ndagira ngo nkubwira ngo abanyamahanga nibo natwe Kristo yadutumyeho abanyamahanga duturanye nabo abanyamahanga tugendana nabo abanyamahanga dukorana nabo kandi ubundi bibiliya ibivuga neza iyo uvuze ngo umuntu ni umunyamahanga ibivuze umupagani ntabwo ubundi ntabwo umupagani paganusi ntabwo bisobanura umuntu ukora ibyaha hoya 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 muzasome umuntu ukora ibyaha udakijijwe Bibiliya imwita umunyamahanga Paulo ngo ahagera ako gakobwa karabazengereza wibutse ko turi ku ijambo riva ngo gutunga amateraniro ya hehe yo mu mutima aya materaniro umuntu yafite nambaraga nimwe imuvogera aya materaniro y'umuntu yafite anesha ibyamugerageza ibyo ari byo byose aya materaniro yafite agira guhishurirwa aya materaniro yafite agubwa neza no mu bicuku bya nijoro haleluya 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 mishuri muntu sizavuga haleluya mishuri muntu sizavuga torero mishuri muntu sizavuga tugezeyo mishuri muntu sizavuga mishuri muntu sizavuga arokore mishuri muntu sizavuga haleluya mishuri muntu sizavuga ayo mishuri muntu sizavuga ndabyibutse we mishuri muntu sizavuga nitugerayo mishuri muntu sizavuga tutabarutse we mishuri muntu sizavuga tunesheje isi mishuri muntu sizavuga komera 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 mishuri muntu sizavuga haleluya mishuri muntu sizavuga Mishuri muntu sizavuga Mishuri muntu sizavuga Haleluya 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 Arabimenya Paulo abanza gukurikirana aravuga ngo uyu musha uhora udukurikirana ubundi mu byukuri n'urukundo dukunze uwo musha yagenda akavuga aba ni abagaragu b'Imana isumba byose kandi barababwira ubutumwa bwiza bukiza namwe mubumvire ubundi umwumvishe wagira ngo ari gufasha akazi ba Pawulo kumbi muri we hari mwimbaraga zinaniza ba Pawulo hari mwimbaraga zinaniza abana babasha bari hanze aha abana babasha barahari iyo barebye ugira ngo nabo batunze ibyera iyo barebye ugira ngo buzure umwuka wera iyo barebye ugira ngo nabo muri kumwe mu rukendo yemwe bamwe bajya banahumanya n'ubutayu yemwe abana babasha barahari bashinzwe kutugenda inyuma bashinzwe guhumanya
no kubibura ibyo twabibye ariko hahirwa bafite amaso anisa notakit hahirwa bafite walala dalala sako umenye imbaraga umenye ibiryo imbaraga sawe umenye ibigukamura umenye ibikwambura ibihe umenye ibituma utuza ishingano umenye ibituma umwami atakwishi umenye ibyakwica misiyo yawe ina menye ibyatuma misiyo yawe itagerwaho twese turi hano kubera misiyo y'Imana turi hano kubera ko Kristo yaduhamagaye kandi uduhamagarira kwezwa Pawulo ngo barahishuriwe amenya ko muri ako gakobwa harimo imigambi mibi harimo imbaraga mbi yo yewe Yesu we ninginze Imana data penda henze Imana nkorera kugira ngo imanukire muri wowe igukore ku maso iguhishurire ibyubikira ubugingo bwawe iguhishurire ishaka kuguhitana iguhishurire ibitero bya rwihishwa tanasakos talalalala santo mani iguhishurire imigambi ya satani mani iguhishurire ibigushakisha oh la la takosa mani iguhishurire mani iguhishurire mani iguhishurire imani iguhishurire imani iguhishurire mani iguhishurire mani iguhishurire abiyoberanya mani iguhishurire abarwanya umuhamagaro wawe mani iguhishurire ibitero biyongobeza ubugingo mani iguhishurire inzira udakwiye guhagararamo mani iguhishurire abo utazagendana nabo mani iguhishurire abanzi b'umusaraba mani iguhishurire abatuzura umwuka we mani iguhishurire abatuma utagera mu ijuru molalange takosanima polingene maozanginima potangini wazango takolaiba loke bango sako tailewi mena linga sako ne mamo imani guhishu rerabante kode imani guhishurire tola biwo santo ta takova Yesu takova odi gandola huni kefango sa ikomango vuga ngo ndashaka kumishurira mishurira imigambi yatuma ubugingo bwanjye burimana ndashaka kumishurira imigambi yabangamiye ubugingo bwanjye ndashaka kumishurira imigambi ituma ubugingo bwanjye buhumana umishurire igitero cyanyambuye imbaraga zo mu gicuku cya nijoro onesa umishurire imbaraga zatumye kwihiriza ubusa n'ikibibasha No. Mani guhishurire. Fola tako. Toni dalas. Ya. Imana. Ni guhishurire abo bana nabo bashaka kukwica rwihishwa mana ni guhishurire ababaye intumwa za satani ku bugingo bwawe mana ni guhishurire ikimira imbaraga zabo zo mu mwuka bazi ko baboshya abantu basi ko baboshye kumbi sio watu hakuna wapi nabgaraba nubabandusi wapi buzu mukawera bafite imbaraga zitaboha
batunze imbaraga zitaboha batunze muri bo ibihe bimukana ibihe bagendana nabyo ibihe bakorana nabyo no mu gihe cy'amapfa bo baba babyibushye naho abantu batari baba bari kumwe n'Imana yabo bagendana imbaraga zicecekesha imigambi y'abadayimoni bagendana imbaraga ziburizamo ibitavuga Imana iyo bahagurutse ijuru rirabitaba iyo batabashe Imana irabumva tara haleluya Pauro Pokenimas sifa ni zako baba sifa ni zako Yesu oh haleluya Pauro ngo baramujanye we na Silas ngo babashira mu mbago gukomeza mu mbago no gushira mapingo no kubazirika maguru n'amaboko ngo batahagati bazi ko bafunza abantu kumbi nago bafungika imbaraga zibarimo ntabwo zifungika haleluya muntu muri kubabwira ngo habiwezikane ntabwo bishoboka hey ngo bagezemo Pauro abaza Silas tari kubundi iyo ufashijwe ukora iki Silas ati nge ndaririmba ndaramubwira ati wowe se Pauro we iyo wowe ufashijwe ukora iki Pauro ati nange ndasenga ati noneho rero ntabwo tukiri hanze mu rusengero ahubwo twageze muri gereza twageze hehe muri gereza kandi tugomba gukizwa n'amateraniro dufite muri twebwe tugomba gukizwa n'iki turimo Paulo na Sira bari womba Paulo na Sira ko mutanyumva bakaririmba bagasenga bakaririmba haleluya kunyumvishe natere haleluya we ta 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 ba ariko ni tubaze dukora ku kantu bakaririmba bagira gute muri kukareba muri hari ni mubarebe gusa barimo bavuga ngo nta mbaraga nta bundi bushobozi tugiye gukizwa n'amateranira turimo tugiye gukoresha izo twamize ibyo twariye haleluya haleluya ngo bakaririmba bagasenga bakaririmba bagasenga bakaririmba bagasenga tara haleluya mwakokanya inzuki ziba ariko ngo habanza kubaho igishitsi igiki haleluya haleluya kigitondo hari imbaraga dataje gutigisa hari ibintu bigiye guhinda umushyitsi hari ibintu datamenaguye komera Yesu amashyi ijambo ngiye gusorezaho niba uraryumva ringana no gukira kwawe muri uko gusenga baririmba ngo iminyururu ya bose iradohoka iminyururu y'abana iradohoka iminyururu y'abana babo iradohoka
iminyururu yari iboshye umuryango we iradohoka, iminyururu yari imuboshye irado. Imana yamanukiye guca iminyururu n'imigozi yari kuboshye. Imana yamanutse, nakubwiye ngo ntabwo uri bubyumve ariko niryo riri mu buzima bwawe. Imana yamanutse guca imigozi n'iminyururu yari kuboshye. Hari imigozi n'iminyururu Imana iciye mu gusenga no kuririmba. Muri izo mbaraga zo gusenga, muri izo mbaraga zo kuririmba, Imana Data iciye imigozi n'iminyururu ku buzima bwawe. Haleluya. Ifuze aya materaniro, ifuze aya materaniro, amateraniro yahe. Urumva imbaraga akoresheje, urumva ibintu akubise, urumva ibintu arwanyije, urumva ibintu abohoye, kubera ko yari ayafite. Ufite aya materaniro nta dayimoni imuhiga mu rugo. Ufite aya materaniro ntabwo abana be barara banigwa n'ibidayimoni. Ufite aya materaniro nta mukonikoni umwambura ijambo. Ufite aya materaniro ararwana agatsinda. Ufite aya materaniro ijuru riramurwanirira. Ufite aya materaniro ahamagara Imana ikamwitaba. Haleluya. Aya materaniro urayakeneye, aya materaniro urayakeneye, uko byagenda kose urayakeneye. Ibyo wakora byose ukeneye aya materaniro. Amateraniro acamo kabiri imigambi y'abadayimoni, amateraniro aburizamo inama z'abarozi bigakunda. Haleluya, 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 haleluya. Reka nkubwire ijambo ry'ubuhanuzi. Umurozi wagutumweho, Imana imunaniriza imbere yawe. Umurozi wagushakaga, Imana imunaniriza imbere yawe. Nubwo yagutumyeho umujuragura, ariko mu butware n'ubudahangarwa bw'ijuru, Imana nimunanize, Imana nimunanize, Imana nimunanize uwagutumweho, uwatumwe ku rubyaro rwawe, uwatumwe mu rugo rwawe, uwatumwe mu kazi kawe, uwagushakishaga, uwaguhagurukiye, uwakurwanyaga, waguhigaga. Mana ni munanisi sabura. Haleluya. Kwinginga Imana, Imana ikuremera ayo materaniro. Imana iguha amateraniro ugendana nayo. Imana iguha amateraniro agukura mu kaga abantu badahari. Imana iguha amateraniro afungura iminyururu n'imigozi mu izina. Muriteguye? Ngaho rero muhaguruke kwese, tuzamure ibiganza dusubiremo aya magambo. Mwami Yesu Kristo, ndagushimiye, uri Uwiteka, niryo zina ryawe. Uri Imana yera, uri Imana ikiranuka, uri Imana idukunda, uri Imana ifite ubuzima bwanjye, ni wowe ufite ubugingo bwanjye, ni wowe wampamagaye, ni wowe uzi ibindwanya, ni wowe uzi ibimpiga, ni wowe uzi ibihiga umuhamagaro wanjye, ni wowe uzi ibihiga ubukingo bwanjye, ni wowe uzi intambara ndwana, ni wowe uzi ibinaniza, ni wowe uzi ibinkubita, ni wowe uzi ibinesha. Nyabingi z'amahembe z'ibitega z'imbaraga mbi zikorana na Satani, izo mbaraga, izo mbaraga ndagusaba imbaraga zo kuzinaniza, zo kuzinaniza. Guhera none imigozi iminyururu y'abadayimoni ndayikatagura, ndayicagagura, ndayimenagura, ndayisuzugura, ndayifunguye. Kandi guhera none, yewe Uwiteka, ndagusaba imbaraga, imbaraga zirema amateraniro yo mu mutima. Abakonikoni n'abadayimoni nibajya baza, bajya basanga zihari, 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 yeee, elala, zihari, basange zihari, basange zihari, basange zihari, zibananize, basange zihari, zibakome mu nkokora, basange zihari, zirimbure ibicaniro byabo. Senga, nawe senga, nawe usengere, nawe zamura ijwi, inginga Imana, katika jina la Yesu.
Shelema usengera abana evando takosa reka ndikumva umwuka mbira ngo umuntu wese ufite uburibwe hari ahantu hafatika hari nahadafatika ariko hafatika uhafati ahadashoboka uhizerere Yesu agiye kugukiza ndumva ijwi rimbira ngo Yesu agiye kugukiza Yesu ashimwe Yesu ashimwe Yesu agiye kugukiza nuko umwuka mbwiye abo tumenyeranye ntabwo ari ukundi senga hari abagiye gukiza imitwe paketakos totarefa kozerebe sheneboreketa talalalala tasopa pek kolasandarararara takoso pe alafoberia revakes shalagona hasi umuzane hano shakosa hode nekumuhunza umuzane hano Yesu amukize shaleboria papa shakosa lahaba Tako sana hype, tako dalahas, tata tarababa sekoteva, shenemas. Harimbaragazi gukongo ya daimoni, pake shalalas, pata santararais, pake talas, toka daimoni, hondoka, hondoka, baragazi kuzimu, urahie nona ha. Urahiye nonaha patas famo baraga samara ses urahiye toka famo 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 hamara ses baraga samara so zera gutwitse daimoni so kamo so kamo Kirukanye daimoni torumurira gukongoye baragaza amaraso Yesu toka famo wowe mufate amaboko wowe fatano mugatuzake wowe mudamu kota keshante ndatwika daimoni ndagutwitse daimoni Tori mbaraga sira gukongoye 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 Urahiye Hone chantolalas Pone tako Hone po Hatas Shanona Shanona Patatas So Palelas Famo! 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 Patas! Hura famo! Patas! Pokes! Tok! Rekura! Rekuri joshki! Soho kamo! Soho kamo! Soho kamo! Halish! Urahiye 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 Rakos Pralas Shantok Patas Nisina Jayus to Tejas Daimoni wafashijwe rye Daimoni wafashijwe sohokamo ndagutegetse rekura iryo jwi dore inkotera gusogose dore inkotera gusogose rekura none ha henesh bak tokash ni sina ryas amen Mukanya
aho waruri waruhazi urukibuka waruri mukanya waruri hehe waruri gusenga aho uri none aho urukuhibuka urahazi ubu none aho uri hehe none uri mu rusengero abantu muri kumwe uruko umubare wa urawuzi uri kumwe n'abantu bangahe Yego. Imana ishimwe urimo uramumenya. Amazina yawe ni ayahe? Musabe Alexia. Ufite umugabo, ufite abana? Uri kuvuga kandi mukanya rwose ntago byashobokaga. Ni imirimo y'Imana turi kugira ngo tubereke kuvuga amazina yiwe akamenya abantu bari kumwe nabyo ubwabyo ni ikindi azi n'umwana yo kari hano arakibuka kafite n'umugabo mukurikijeho mwabonaga arari biragaragaza ko amaboko y'Imana ari gukorera muri iyi nibature ibera muri Dove Hotel utuye hehe Ndoro nani ho n'umugabo ari waruje gusenga kangahe bwa rubwa mbere warumaze imisuzi wa musenga se cyangwa abo bitangiye none tuganye ADPR kugira ngo naho urebe yego ntabwo wari wasubiye inyuma se ubu urafata ngamba ki bamaze kugusengera ni nkaho bakomurikiye Imana ubundi bushya Imana ikwamureyeho imbaraga mbi z'umwijima nk'uko byari bimeze wongeye kugaruka ibuntu uburi muzima uravuga wabasha gusenga mukanyura na dusengera sibyo ni mukanyura senga kuko iryo zina uraburi kuvuga n'iryo rigukuye hariya waruri ubu ufite ngamba ki nyuma yuko bigenze gutya ukagaruka kandi mu nzu y'Imana ntongere gusubira inyuma ntongere no kujya mu bintu bitanezeza Imana kuko mu bibi niho abademoni bafatira umuntu sibyo izi mbaraga zigufatiye hano z'Imana zigagukuraho ziriya z'abadayimoni tuzaziteshe arakaririmbuzi ririmba gateruka gufiya nta kibazo nurangiza usenga Imana Imana iguhe umugisha cyane ngaho senga Amen. Amen. Mukomere Imana mashya. Mama, you're my sunshine.